Zorni. Imana ijye basanga gusa abari bagirira neza ko natwa ababyeyi. Abana nacyo twakwimarira ko nacyo ntakoze. Imana yonyine niyo ikwiye gutabara Wabona ko kwesa nkavuyemo? Kacagari, ukeneye abakozi bafite ibi bikurikira. Bimeze bite? Cyaje. Cyaje. Ah, ni rutu. Aho ngiye
kugezeho amakaye buri kamwe kose ndetse uracyafite uko nari kuva nyine uko bimaye biracyari dushiraho ariko nta mpamvu byari ukukugora nta kibazo si ukugora inshingano naraze yemeje ushobora kwandika icyo ukeneye nzajya mu mujyi nkuzi ntabwo igeze yose urasa si nawe uri kukunanira oya nta kibazo ubuki isukari ntabwo yanciye ntabwo ntakunze kunda ubuki sasa rero nabwira ngo muryoherwe ngo nanjye munsigire nawagire isi nasobanu umunsi kugiye kare dufite gahunda twinshi ariko turarangira kare dukore ku buryo twagera kare nawe uze kare muri sitaha atinze tukaba turi mu mayegizame ariko tuzarangiza ntandaza kare nk'utwo dukoresho tubangira umwanya ujya mu mujyi kutugura ntabwo nkunda uyu munsi isoko cyatamamagaye uraravugana nawe ijoro ryose uri mu rugo hanyuma gusinzira kare telefone zirasize kuvugana umukara atarembeshya ariko iyo mico ubundi uyikura he ko uburere naguhaye wagira ngo ujugunya munsi y'igitanda hari ibyo bintu ntabwo ari byo mwana ubu nzakora iki ko kugira umwana wanjye yumve ko agomba kubaha abe intangarugero mu bandi no gusenga byose birimo mwana ubu nzakora iki ku mwana kare nagiye kunanira uyu mwana afite wenyine nta wundi mfite inyuma n'imbere narimo nturisha umushyushyo eeeh narimo nturisha umushyushyo bimeze bite se ugiye asanga warishije eeeh ante buretse harakeye ugiye asabira kureba harakeye
Kawan yang mengamalkan habis. Mesti mesti. Dah pergi cikut nak cina suci. Muka yang dapat cina biri injit. Jangan hasil jajan. Jangan hasil. Jangan hasil atau apa. Cina resti. Oh ya. Hanya sebab tu bench. Siapa jiru mon? Bukan aku lah. Nama. Tak pun diskut. Mungkin. Kawan yang bikin. Aje. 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 Oh, urukku aku ini. Angga anda sendiri, aku khusus menunggu. Bajen sama. Dah cakap tu, mesti niza. Kesia, tunggu tunggu sini. Krodina, jadi kita muhammadan. Kita dah ada zina jadi kita semua kenyok Krodina. Krodina nak kerja kor. Kamu kubitan mundi, lindas. Syam, awak harus masih tiup pasir. Nasi abdul kajen, ngamun orang garut. Saya sebut ni aja kau macam aku kari cik. Namu gawat. Tukar ke? Muti perkaren zaman. Ya, sangat. Saya baju fata got. Sebelum mau anti, bercura menjadi vario kisuri. Aku mau hiris video sosiaka. Namu gawat, ngamun gawat ni saya. Sya. Nasi pun ngamun ngamun bercura ambil. Saya ini cikai. Aku gawat anti aku kari. Aku rasa minister ini, menteri presiden. Sini dia aku ramai konak. Aku akan ujian makan. Wah, syak sesakanya kalau zaman aku rekan kum tu cina gak film. Kaneta aku ngamun. Ya, nones. I'm going to go to the house. Asyik muka gua nak tarat. Rangan, aku tu, dia nak guna jam baru baru. Aku guna kunci cibo, kita je kita terus itu azi, info, info apa? Nampu. Ia kan dia yang berpotensi. Eh, apa ni? Asyik. Umbar jangan asyik juga, mana saya nak ramis? Untuk kunci balik harus habis. Dah hujah kamu. Kamu apa? Asyik komunikum pernah. Lega. Lega ambak foto ni mana? Kan aku nak sekarang ni, sekarang nak hari bol. Walau. Yang cewek. Bukan orang cewek tu asyik. Kau tak bayar, tu tak fokus ni. Kan aku di mana? Sejak kita jauh dari seluar itu, kau ni udah jaga jaga ini dia. Jangan cinta. Jangan cinta. Kamu orang gue yang kamu suka ni jangan apa. Ini nak apa balas? Jono, bici. Kau sebos. Mufas. Mesti untuk kamu jangan hari ini mudi dia. Kebenaran. Bici. Kalau nak hubun, jika nuri jangan banana cookie. Ya saya wayo. Banana cookie ya bos beranjak. Mereka kau ciri bigam bob dia sih. Nampu mana menu kuri kuah. Kamu nuri saya utuh pada dia wira. Nampu saya yaji. Yaji ya. Jamu nambah karamata. Jamu nambah karamata. Jinjeni jisha kesi buru yang ziwe. Jamu nambah. Mata. Saya rasa jangan sih jangan mafanga. Angin dari ini, begini. Lu bersih.
ariko buri byo nsigira gutyo ah bitese ahende bwo ngona tonto wa biti asika bamugera ngo ni tonto wahishije eh wahishije ah sinama na nati zo yaje nyine mita pare ari kuri umva mvase nyine mafera uyu mukobwa ni wahano Aku nyine ka bazana kubite mapu yo mukobwa ubangira vuba sha ngo nyine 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 ngo kandi wibaye neza ntukantere ibigambo byinshi n'umushahara nawe ugiye niyo mpamvu ngo rero rero naye niyo mpamvu nyamaye utuntu urabona uyu mwe yose bajya yishimye ngo nguhe ngo mpamvu niba wowe ushobora kuzana ingenzi ntaho witere hariya kandi akana ni akanga wowe nari ntibe wicaye hariya wowe nyoko busha ariko se ugiye ntibe wicaye hariya ubundi utega igati iyo wagatega moto muzahurira none se ikiraha cyane tuve mu bintu bya gafu urumva ya cyacyana gishaka visa bigucye bibona wowe nibonye ishura yamwe ariko mana yaye cyakora babonye mana babakubenye mana oya tumugire ikintu cyose cyo rafata fata nta mwana ifite n'ishuri cyawe cyakora no kuri akanyamasengesho kandi ibintu byawe ibintu biri serie no akunda cyangwa ushaka kuzamanura reka kubwire mana urabona ubu buzima turimo umuntu aba arimo arahinga iyo ndimo hariya mu kigo nkatangira gutya tazabona ndimo ndagana n'abarakobwa reka reka nayo ndi gahunda mba bafite nta mwana reka ze mwere noneho turiye gufite ibishoro tuzabe uzamujyana nyine iyo ngaho nta bishoro tushize mu mezi niba undi ushike na kofi none se nyine reka nkubaze reba uburyo uhagaze musaza reka nkubaze umushakire kugeria niga buriya yicaye hari ngitegereje mabu Haro Sheri Wiri wiki basumba Kondi wawe se ko nakubuza uri he Wagize kwa ujye kuhagera Banguka banguka ndumva afite ibicu Mwa bije byahe Ariko se no kuza utaki no kuvuga mwiriwe kwiza Ubu rero ubukuraye umwo Tafi ko tambuka Nanshi Ndaba ndeye Mutani Ah mabuja Allo Yes mabuja Ah mabuja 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 ibintu bya Umva zonye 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 Aje ni gada ya indi giza do ubu ngubu ndayari Wena Mutoni Mabuja Na uramugabo uramuzi uratinda urasanga mutoni tayari amurangije nsabana nago kubye kadogo kwa nkubye aho ni amahoro kashake mutengera umuntu akirirwa asenga ngo abana bafate umuco bubahe imana bamenye iyi si turimo ariko bikabananira ubusa ikinyabupfura kandi mu ijuru tuzabazwa ikinyabupfura twahaye abana uburere bafite mu isi niba ari bubi tuzabubazwa mu ijuru niyo mpamvu kuri mubyeyi wese akwiye gufata ingamba akamenya kuhereza abana uburere imana ijye basanga gusa aba ariyo ibagirira neza ko natwe ababyeyi urabona ntacyo twakwimarira kuko ntacyo ntakoze imana yonyine niyo ikwiye gutabara ababyeyi kuko uburere turi gutanga hano mu iyi si sinzi imana izatubabarira Jahis. Dia mau pergi. Nah, aku ni muka. Dia ni berhari, aku ni muka.